ndagusuje kandi ngo ikaze none hano ku bicu TV kanizere kumeze neza cyane ahano suri hatandukanye nge nitwa anikubingabiye hanyuma mbonero nchimire cyane wowe wakoze subscribe none niba urudusuye n'ugiye nta ikoze kugira ngo ugibona byinshi bitandukanye ibicu TV komeza kugenda kugezaho hanyuma mu gitondo cy'uyu munsi kwa gatatu nibwo kumbuga nkoranyambaga mu bitangazamakuru bitandukanye hagaragaye ibaruwa y'umwe mu bakobwa bafanaga cyane birenga gufana Meddy ndetse baramukunda ku buryo ngo kuba Meddy yarakoze ubukwe ari nkaho yemukiye uyu mukobwa maze nawe ngo arahirukira ikunda The Band iyo baruwa ni baruwa itangaje mu by'ukuri gusa ahantu hambere yasohokeye n'imikinyamakuru inyarwanda n'ahantu uzubibonuraza kubona aho hariho kandi sinyarwanda.com kuko nibo bantu ba mbere nyine yasho kwa bayifite niba ari watugarukaho muri kano kanya uyu mukobwa yavuze kuntu ngo yabonaga Meddy ngo atazi uburyo ngo yumvaga mutima wabaye yumvaga ameze nk'umuntu ngo wahire mu buzima bwe cyane ngo kuko inzozi ze ngo zabaga ngo zibaye impamo ngo kumva yakora ngo ikintu cyose Meddy yamusaba ako kanya ni inkuru uyu mukobwa witwa Umulisa Esther Nadine ishingiye ku ibaruwa inyarwanda nyine ifite uyu mukobwa avuga ko ntacyo kimara bitewe n'uko ngo Meddy yagiye akamusiga kandi aramukundaga cyane azi ko ngo adakunda ni ukuvuga ngo uyu mukobwa yari azi ko ngo adakunda hanyuma ngo ashiduka yakunze Meddy ngo nibwaje kubona yuko ngo akunze mu ibaruwa irambuye uyu mukobwa Grace avuga yuko ngo impamvu nyine yanditse ko akundiye kwandika amaretro akavuga ati impamvu nawe yagize ati impamvu navuye kuri Meddy nakundaga nkimukira kuri The Band uyu mukobwa mu ibaruwa ye akomeza agira ati Meddy na The Band n'abahanzi nakuze nkunda ati ntibigeze banengwa mu buzima bwanjye bwose kubera ko basubizaga ibyifuzo byanjye ati narabyinaga narishimaga mu nshuti zanjye umunsi ku munsi w'ubuzima bwanjye kubera ko nta na rimwe nigeze mbasaba ibijyanye n'ibyifuzo byanjye ntibabime muri ibyo byifuzo by'uwo mukobwa yagize ati muri ibyifuzo byanjye ni na Meddy ngo yakomeje kumbera ibyishimo umunsi ku munsi imyaka iraza indi atakugezaho ngo yatangiye kwiyumvisha muri we Meddy atari umuntu ahubwo ari mu marayika wigendera waje gutanga ibyishimo kuri uno mukobwa akomeza agira ati nakundaga kurira cyane iyo Meddy yazaga mu Rwanda ndetse niyo namubonaga ku rubyiniro ati kubera ibyishimo byaramurizaga muri na Rwanda ndi umukobwa akomeza agira ati ariko kubera ko yambeshye atari mu marayika nari nzi ko atarya atanywa atanankunda ati namuvuyeho nimukira kuri The Band uyu mukobwa Grace yatangaje ibi ngibi nyuma y'iminsi 25 muhanzi ngabo medal akoze ubukwe na Mimi bwa biri muri Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho uyu muhanzi asanzwe atuye no muzima busanzwe Meddy bayo no mukobwa niba ruwa yatangaje abantu benshi bamwe bakabiseka abandi bakagira gute gusa hari urukundo rubaho nashaka gutinda ku bantu bazi wenda kategori cyangwa types z'urukundo barabizi birashoboka ko yaramukunze ibyo gufana bikavuga kamukunda bya nyabyo ariko nibyo abuje abantu nyine kwifata nk'ibintu bitangaje bisekeje niba cyane cyane wasanga bamwumvisha nyine ngo buryo yumvaga ngo Meddy ngo azingo zaza ngo amukunde ngo none ngo yakundanye na Mimi ngo yimukiye kuri The Band ibintu nk'ibyo abantu benshi nyine bumiwe ubwa mbere Meddy agaragarizwa urukundo n'abakobwa ni kenshi cyane agiye umuntu ku mastage mu bitaramo bitandukanye abakobwa bavuga bati Meddy nyemera nkobere Meddy nyemera nkusuhuze yigeze kugaragarizwa urukundo rwihariye mu gitaramo yaririmbye mu mujyi wa Huye aho bamwe mu bakobwa bakitabiriye bagaragaje amarangamutima adasanzwe abandi bararira barahugura ni icyo gihe byari mu rugendo rw'ibitaramo bya Airtel Muzika uyu muhanzi yakoze mu mujyi itandukanye y'u Rwanda ari kumwe n'umuraperi Riderman ndetse na Seburiko kumenyerewe muri sinema nyarwanda Meddy ajya kuva ku rubyiniro icyo gihe umwe mu bakobwa bari mu myanya y'imbere yanyuze ku ruhande aho byagaragara koko yafashwe n'ikiniga arahogora arimo arahogora biba ngombwa ko uyu muhanzi amuhobera cyo kimwe n'abandi bafana babiri bamushage banze ko avaho ngo bashaka yuko nyine abahobera uwo mukobwa uyu muhanzi Meddy yahobereye icyo gihe yafashwe n'ihungabana ajyanwa kwitabwaho nyuma y'akanya gato kandi uyu mukobwa yongeye kugarurwa mbere y'uko Meddy ataha barongeye baravugana si uyu muhanzi gusa kandi unakunda kugaragarizwa n'ibintu nk'ibi ngibi ko n'ubundi na mugenzi we The Band n'ubundi abantu benshi bakunze gufata nk'imanga akenshi ikintu kimwe kibaye kuri Meddy usanga nta hantu gitane n'icyongeye kuba kuri The Band ko nk'uyu muhanzi The Band nawe ku itariki 18 kana 2017 mu gitaramo cyiswe Insinzi Concert The Band yaririmbye mu icyo gihe nyine hari umukobwa wari witabiriye icyo gitaramo wamubonye akagihumura gakira ari uko abonanye nawe ibi ngibi byabaye bwo The Band yaririmbaga indirimbo Habib uyu mukobwa yasanzwe n'ibyishimo agwa hasi aterwa n'abantu ba Croix Rouge bamujyana mu cyumba cyari cyateguriwemo gukorerwamo nyine ubutabazi nyuma yo kuva ku rubyiniro icyo gihe The Band yabwiwe iki kibazo ajya guhura nawe barahoberana biratinda aho umuryango w'uyu mukobwa bahita bamujyana uyu muhanzi nawe akomeza kati The Band yavuze
yavuze ikintu ngo bwa mbere umukobwa yabonye yarize mu gitaramo yakoze muri 2010 ubwo yari mu Rwanda atuwa kabiri yarize ubwo yarataramiraga mu Bubiligi akomeza ubwo nyine ku mukobwa wasutse amarira ubwo yari mu gitaramo cyane sinzi ko sat byamukoze ku mutima bimutera kwibaza uwo ari we bituma ashima Imana byimaze yose ibyo gusa nyine kuko hari n'abandi bahanzi benshi ndetse n'abandi basabye batandukanye n'undi ugeze kwamamara by the way ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bamugarukaho wakunze ngo yanike mukunzi ararira cyane ati yanike rwose unsuhuze paka amugize kandi kuko n'undi aje kumusuhuza asa nkaho aruhutse mu mutima we Agatonga uyu mukobwa nyine yandikiye Meddy yibaruwa cyangwa se ashize hanze no baruwa avuga kuri mukiye kuri The Ben nyuma ho Meddy akoze ubukwe n'umukobwa uko mu community yope twa Mimi abakoze ubukwe kwa 3 cyo kunyine by'igicurasi no kunyine rimwe bubera I Dallas muri leta z'umwe za America ibyo birori byitabiriwe n'abantu bake mu rwego rwo kwirinda ikwirira kwa icyo cya COVID-19 mu biwa abantu babyitabiriye harimo abahanzi n'abandi bazwi cyane mu Rwanda no muri America barimo umuhanzi nyine The Ben Emmy Miss Bahati Grace w'abanyamigo Rwanda 19 King James Adjames Sigaro Kate Kavyo Shafi ndetse n'abandi benshi cyane Mwijoro mundi yo kwitariki 18 ukuboze na 20 hari kuwa gatanu nibwo Meddy yari yasabye umukunzi Mimi Mihifura ko yambera umugore ibizwi nko gutera ivi icyo gihe amashusho yashyizwe hagaragarekana Mimi n'ibyishimo byinshi ahindukira akareya Meddy akavuga ati yego kwemeye nyine kubera umugore ubundi imbere yaho gato n'ubundi gato 18 mu gitaramo cya East African Party nibwo Meddy uba muri Amerika yari yaje mu Rwanda ku rubyiniro nyine ahamagara Mimi yamwerekana ko umukunzi imbere y'abafana bakunze umuziki n'abanyarwanda muri rusange ndetse ikigeni nabwo byavuzwe ko Meddy nagiye kumwereka nyine iwabo akamwereka mama we aba bombi bamaze igihe bakundana kuko no mu mashusho y'indirimbo ya Meddy yitwa ntawamusimbura Mimi agaragaramo kandi uyu muhanzi Meddy akavuga yuko Mimi bahura bwa mbere bahuriye muri video kandi video nandi ntawamusimbura no kuvuga ko urukundo rwanga ushobora kuba ruhera mu gihe iyi ndirimbo yasohoke nshobora kuba nibuka neza nitwa ni kuingabiye naho iyi ni Icu TV kora subscribe niba utarikora kugira ngo ugiye na byinshi bitandukanye dukomeza kugenda tukugezaho ibihe byiza